Reka tubasuze mwese bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima muherereye amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba bw'isi n'abaherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mushaka kwibaza ati mbese kuri uyu munsi turi he? Kuri uyu munsi turi ku bitaro bya Kacyiru bakunda kwita ibitaro bya polisi. Mushaka kwibaza ati mbese kuri uyu munsi twaje kubarebera ndi? Kuri uyu munsi twaje kubarebera muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwari n'umutegarugori muri rusange. Akaba ari Dr. Karegeya aho agiye kudufasha kubagezaho byinshi bitandukanye bijyanye n'ibibazo twibaza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mushaka kwibaza ati mbese nizihe ndaze zemerewe gukurwamo kwa muganga mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'umugore uyitwite muri rusange. Mbese ni igihe Kinganiki indi ishobora gukurwamo n'igihe itakurwamo. Ushobora no kwibaza ati hari n'ikibazo bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima batubaje ari benshi bakatubaza ati mbese w'umukobwa utwite muri rusange inda ikuramo ku gihe Kinganiki yayikuzamo kugiye Kinganiki cyangwa ni igihe gihe itemerewe gukurwamo. Ibyo byose ndetse n'izindi nama zitandukanye nibyo muganga agiye kudufasha kubagezaho mu kiganiro ubuzima buzima nimujye kure ya televiziyo zanyu. Abageze ku rubuga rwacu bwa mbere ariyo YouTube channel ariyo Ubuzima Buzima TV, icyo tubashishikariza ni gukora subscribe mukabisangiza n'abandi bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi hamwe n'inzobere zitandukanye mu by'ubuzima. Bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima nkuko twa tubibabwiye turi ku cyapa yuko turi ku bitaro bya Kacyiru bakunze kwita ibya polisi. Akaba ari ibitaro bifite umwihariko mu kwakira ababyeyi muri rusange. Tukaba turi kumwe na muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana munda ndetse n'ubw'umubyeyi utwite muri rusange Dr. Karegeya. Tukaba twamuha ikaze akabibwira ndetse akabasuhuza. Tubahaye ikaze Dr. Murakoze. Turabasuhuje. Nitwa Dr. Karegeya Adolphe nk'uko mwari mubivuze, nkaba ndi muganga w'inzobere muri ibitaro bya Kacyiru, nkaba ndi na muganga ukuriye abandi baganga ubu bita clinical director w'ibitaro. Murakoze Dr. Nk'uko abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima babitubajije, kuko burya niyo mpamvu tuba tubiyambaje abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima batubajije ku nsanganyamatsiko ijyanye n'umugore utwite, ariko akavuga ati mbese inda yakurwamo cyangwa inda zemerewe kuvamo gukurwamo kwa muganga ni inda ziba zimeze gute, ni inda ziri mu kigero kihe muri rusange. Noneho ku nsanganyamatsiko imeze gutyo, niyo mpamvu twagira ngo tubabaze ati mbese nko mu gihe umuntu atwite ni iyihe nda yemerewe kuvamo? Murakoze. Inda nk'uko wari wibajije ko ubusanzwe nta nda yakabaye ivamo kuko mu busanzwe, ariko hari impamvu zishobora gutuma ari inda iri buvemo kubera impamvu zaba ziturutse ku mubyeyi cyangwa se kuri uwo mwana uri mu nda. Ndavuga iyo umubyeyi ashobora gutwita inda kubw'amahirwe makeya akaba yatwita inda irimo umwana ariko ufite ikibazo cy'ubumuga runaka butari ubumuga buri compatible n'ubuzima busanzwe, icyo gihe muganga akaba yabibona akoresheje icyuma cya ecography. Icyo gihe cyose abiboneye iyo nda bakabisuzuma nk'abaganga b'inzobere ndetse bakabireba ari abaganga barenze umwe babiri bagomba bakabyemeza ko iyo nda yavamo. Ariko nk'uko wari ubibajije inda ivamo akenshi igomba kuvamo itarengeje ibyumweru 9, ariko igihe cyose inda
bayiboneye bagasanga bitewe n'igihe ababyeyi bose ntago ari cyo gihe ntago ari bwo bagera kwa muganga kwisuzumisha no kumenya ko batwite ari n'abatamenya ko batwite baza kubimenya nyuma ruko batangiye kumva abana umwana ari ku gukina munda icyo gihe muganga kayibona akabona ifite ikibazo icyo gihe niyo nda yemerewe kuba yavamo murakoze murakoze cyane dogiteri gusobanura ukunzi b'ikiganiro ubuzima buzima muri rusange inda zishobora kuvamo cyangwa gukurwamo kwa muganga kugira ngo umubyeyi utwite iyo nda adahura n'ikibazo runaka mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'umubyeyi mbese umuntu ashobora kwibaza ati mbese ni nk'ibihe bibazo bishobora nk'ibyo bibazo tubonye ko mubitubwiyeho bishobora gutuma yenda inda runaka ikurwamo yenda gutwitira inyuma ya nyababyeyi cyangwa ibindi bibazo bitandukanye mwari mutubwiye mbese ibyo bibazo muri rusange nta kuntu bishobora kuba byakirindwa nkuko mwari mubibajije wenda nshobora kuba ntavuze details za nkaba nibanze kuri anomaly cyangwa se kubumuga gusa ariko icyo ni ikibazo giturutse ku mwana ariko hari n'ikibazo gishobora guturuka ku mubyeyi harimo n'ubugwayi nkinda iyo umubyeyi atwite akenshi hari indwara z'umuvuduko izo bita preeclampsie zishobora kuba zaba ari n'indwara mbi cyane ikunze kuza mu gihe ababyeyi batwite kandi ikaba yakwangiza yaba ubwonko bw'umubyeyi yaba ari umwijima we yaba ari n'impyiko ze imufiteho ingaruka ku buryo ku buzima bwe iyo nda nayo ibaye ishobora kuba yavamo tutitaye ku gihe uko yaringana ariko iyo ibaye mu byago ariko nanone inda yakaba yarigeze igihe yavuka cyangwa umwana akaba yabaho icyo gihe umwana nawe bashobora kumubyaza akaba yajya muri kuveze ariko igihe n'umubyeyi ashobora gusama agasamira inyuma y'umura ya nyababyeyi iyo bita ectopic pregnancy icyo gihe naho ninda ibifiteje akaga ku buryo uwo imiyoboro ntanga iturika ikaba yateza kuvira mu nda ku mubyeyi nayo icyo gihe akogwa intervention ya operation yo kuyivanamo no gufunga ahantu haba ari kuva iyo nayo ninda ni mu byago umubyeyi aba yagize mu gihe yari atwite akaba yasamiye inyuma y'umura ni ukuvuga ngo hari impamvu ziri medical indication zituma haba ariho nubwo narivuze ku muvuduko hari na diabetes itari controle akenshi bishoboka cyangwa se izindi ndwara zikomakomeye zitera ziza mu gihe umubyeyi atwite zirashoboka ariko kubyirinda nk'uko wari ubivuze hari bitoroshye ko byirindwa kuko nk'ibyo byose nta ruhare umubyeyi yaba yabigizemo biraza gusa iyo umubyeyi yaba yaragize icyo kibazo icyo dukora hari imiti itangwa umuntu wagize umuvuduko cyangwa se preeclampsie hari imiti tubaha kugira ngo tugerageze za vitamine zituma wenda byagiye bigaragara ku bushakashatsi bwakozwe ko bishobora kurinda kongera kugira ibyo byago kuko umubyeyi wagize icyo kibazo aba afite ibyago biri hejuru ugereranyije n'abandi kongera kugira ikibazo nk'icyo ariko kwirinda kuba umuntu yasamira inyuma y'umura akenshi ari naho byagiye bigaragara ko abasamira inyuma y'umura haba harimo n'ikibazo kijyanye na patents na tube uko kalite za tube zishobora kuba zabaho bitewe na infection zagiye zibaho ku babyeyi trompe zabo zikaba zabyimba se cyangwa zikagiramo inflammation ibyo urwaye kukonsulta muganga ni ngombwa kuko ibyo byamurinda icyo kibazo nubwo bitabivuze ko ya aziko yazabigira yeah. Murakoze cyane Dr. Karegeya akaba ari muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umubyeyi muri rusange mu ndimi z'amahanga bakunda kwita abajenekologe mukaba musobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima byinshi bitandukanye byerekeranye n'ingaruka kuko tubonye ko ingaruka zo kugira ngo inda ibe yakurwamo
bishobora kuba ibyuririzi bitewe n'izindi ndwara umuntu asanzwe arwaye cyangwa ibindi bibazo afite. Niyo mpamvu bakunze bikiganira ubuzima buzima tubashishikariza kujya kwa muganga mu gihe cyari cyo cyose kugira ngo urebe uko ubuzima bwawe buhagaze. Dr. hari ikibazo noneho abakunze bikiganira ubuzima buzima batubajije benshi cyane. Yaba wo mu mujyi wa Kigali ndetse n'abaherere hanze yo mu mujyi wa Kigali baratubaza ati mbese nk'umukobwa utwite, kuko hari igihe umukobwa ashobora gutwita atarageza igihe cyo kubyara atarifuza kubyara, mbese inda twite ni igihe ki ishobora kuba yakurwamo cyangwa ni igihe ki ishobora kubitavamo niyo yaba itari nyuma ya nyababyeyi muri rusange we adashaka kubyara? Icyobajije nta cyemewe ko umubyeyi umukobwa watwita adashaka kubyara ko inda ivamo, kuko niba yatwita atabiteganyije kuvamo kw'inda ntago ari bumwe mu buryo bwo kuboneza cyangwa se bwa family planning. Ninda zivamo zijyanye zitandukanye n'ibyo twe turi kuganira dusobanura. Hari byemewe n'amategeko, hari ministerial order cyangwa se itegeko rya ministere rishyiraho amabwiriza y'inda zivamo, iyo ntirimo kuko izemewe ni nubwo wenda tugiye ku rundi ruhande rw'ibyo twavugaga. Ariko n'uwatewe inda ari umwana cyangwa se utageje imyaka y'ubukure igeze ku myaka 18, n'uwafashwe se ku ngufu cyangwa wahohotewe akaba yatewe inda ari uko yahohotewe nabwo akabivuga, n'uwatewe inda cyangwa se wakorewe washingiwe ku gahato forced marriage cyangwa se ni incest, ni ukuvuga umuntu ufitanye isano rya bugufi, nabwo bivuga isano rya bugufi ni ku kisanira cya kabiri nk'uko itegeko ribisobanura, cyangwa ufite ikibazo, ni ukuvuga inda iyo nda iteje ikibazo umubyeyi cyangwa umwana nk'uko ari byo twahoze tuganira. Iyo izo nizo ndazemewe, ariko umukobwa nk'uko icyo kibazo kimeze watewe inda atako atabishaka, mu by'ukuri niya nabikoze amategeko aramuhana. Murakoze cyane dogiteri gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Noneho twagira ngo mugire mubwire nk'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ingaruka yenda nk'uwo mukobwa muri rusange, kuko ari abantu bajya batwita tujya tubyumva n'ahantu henshi hatandukanye, agatwita agahita ajya gukuzamo inda ku bantu batabyigiye cyangwa batabifitiye ubushobozi, kuko azi ko ibyo bintu bitemewe bikamuviramo urupfu. Twagirango noneho mugire ingaruka, kuko mu ngaruka tubonye ko harimo n'urupfu. Noneho twagirango noneho mubwire nk'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ingaruka bashobora guhura nazo. Murakoze. Ingaruka ushobora kugira ikibazo, turavuga nk'umuntu watwite inda cyangwa se akajya kuyikuramo mu buryo butemewe, akanakora ibyo bita unsafe abortion cyangwa se bifite ingaruka nyinshi, kuko ingaruka za mbere ni uko muri ubwo buryo ashobora gukuramo infection cyangwa se microbe ishobora kumugera mu maraso rusange ndetse ikaba yamuviramo n'urupfu sepsis. Izindi ngaruka ni uko hari n'abagenda bakaba bakwangiza za nyababyeyi zabo ntibongere kuzabyara cyangwa se nizo nyababyeyi bikarangira bazibaze zikavamo. Urumva ko umuntu wavanwemo nyababyeyi yarakira umukobwa se cyangwa umudamu ubyara, ibyago abagize nuko ibyo byago yagize n'ubundi atazongera kugira amahirwe yo kuba yabyara igihe byari ngombwa. Urumva ko uwagize ibyo byago cyangwa n'utagize ibyago byo kutazongera kubyara kugira amahirwe yo kubyara hari aho biviramo impfu kubera za complications zijyanye no na infection cyangwa se na perforation, no kuvuga kuba za nyababyeyi zakwangirika bikaba byabaviramo n'impfu. Yego. Murakoze cyane dogiteri. Tugana ku musozo, si twabarekura mutagize inama mugira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, kuko inama zanyu ziba zikenewe. Ni nk'izihe nama mwagira abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima muri rusange? Murakoze. Inama nabwira abadukurikiye cya mbere ni uko gutwita bigomba kuba
ubutwite abishaka nabyifuza bikaba mu gihe mu byukuri yatwite abishaka ariko kandi icyo gihe agahita ajya kwa muganga kugira ngo muganga atangire akurikirana ubuzima bwe n'ubuzima bw'umwana kuko hari ibyo muganga iyo amukurikiranye yakiri kare hari bimwe na bimwe bikumirwa bya complication no kuba nizo ndatuvuga zishobora kuvamo kubera medical indication iyo babibonye hakiri kare ibyo ntibiteza ikibazo umuryango n'abaganga cyane kuruta iyo babibonye inda yari imaze kugera mu gihe iri mu mezi akuze mu byukuri bitera umubabaro n'agahinda gakomeye niyo umubyeyi yabonye abyaye umwana ufite ubumuga bukabije akabibona ari umwana ugaragara ari umubyeyi ari n'abaganga bose bafite ikibazo batekereza ariko iyo bibaye hakiri kare ari umuryango ari n'umubyeyi birabafasha ikindi kucyo mwarimu bajije no kuba kobwa batwita bakaba banageraho batekereza gukuramo inda bagomba kwirinda ubusambanyi no kwirinda kuba bajya mu bibashuka bituma bakora bavanamo ingaruka zo gutwita mu gihe batabiteganyije ndetse bakagira naho bajya kuba batekereza kuvanamo inda ibyo byose kubyirinda birashoboka bigendeye ku myumvire n'ibitekerezo bya nyiri bwite kumva hari byakwirindwa kandi byafasha no kubaka societe yacu mu byukuri byashoboka murakoze murakoze cyane docteur tugana ku musozo w'ikiganiro twari turi gukorana na dokiteri w'inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umwana mu nda ndetse n'umugore utwite muri rusange Karegeya nago twasoza kino kiganiro tutamushimiye ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana bagira ubuzima buzima reka dushimire by'umwihariko n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Kacyiru bakunda kwita ibitaro bya polisi ku murava n'ubwitange bagira mu guharanira icyatuma ababagana bagira ubuzima buzima bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima inyigisho dukuye mwa kino kiganiro nizice mu gutwi ngo zihinguke mu kundi ahubwo tubashe gusobanukirwa byinshi bitandukanye mu by'ubuzima ari nako dushishikarira kwihutira kujya kwa muganga hatwegereye mu gihe twiyumvisheho ikibazo runaka njye mwari muri kumwe n'Imana ishimwe Renesta Diki mukomeze mugire ubuzima buzima